numukino wari ukomeye numukino wari ukomeye kuko nka gorila nka ekipe iri muri divizio ya mbere nka ekipe ngira ngo ifite staff technique nshasha kandi usibye nibyo ni na ekipe isanzwe ari ekipe nziza wende bibita irimo bitameze neza ariko twaye tubizi ko n'ubundi nubwo twatsinze match ya mbere ariko twaye tubizi ko n'ubundi match ya kabiri zatugora kuko byose biba bigishoboka nayo mpamvu haba hari match ebyiri ni byiza ko utsinda imwe biguha icyo cyizere ariko ntago bikugarantisa qualification navuga rero ko yari match adukomereye ariko nashimira abasore uburyo twayinjiyemo twabonye igitego hakiri kare ndetse n'igitego cya kabiri cyo tukibona hakiri kare rero byarushijeho kuduha icyizere nubwo kitari gihagije ijana ku ijana kuko nanone iminota 45 ibisigaranye ni myinshi cyane ashobora guhinduka byinshi ntabwo ariko rero ko twakomeje kubyitwaramo neza nubwo wenda second half tugendekeye neza cyane nkuko first half yagenze ngira ngo wenda abasore icyizere bari bamaze kukigira ko qualification yabonetse ngira ngo rero ntabwo byatworoheye ariko nanone nashimira icy'ingenzi ko bakigezeho yari qualification kandi qualification yo utsinze match ebyiri ngira ngo yani byiza ni nyuma y'iminsi muri league muda hagaze neza na Police FC harimo wenda n'ibibazo mwageze by'abakinnyi bamwe na bamwe twavuga ko iyi qualification igiye kubafasha iki muri y'ibikombe byose musigayemo cyangwa se na performance ya Police muri iminsi ya ni byiza buriya nta nsinzi y'umwaga ribaho ngira ngo kandi na qualification mu gikombe cy'igihugu gikombe twubaha twese ugitwaye hari icyo kivuze kuri we ngira ngo rero nsubije ku kibazo wari uvuze rero gutsinda biratwongerera icyizere biratwongerera motivation kuko akenshi iyo umaze igihe udatsinda ngira ngo n'icyizere ku bakinnyi kiratakara ariko ngira ngo iyi match dutsinze match ebyiri dutsinze zizaza kudusubizamo icyo cyizere cyo kumva ko twanakomeza guhatana muri shampiyona kugira ngo dukomeze dushake na zone insinzi wenda tumaze iminsi tutabona muri shampiyona umutoza kuba bakinnyi badahari ndavuga ubwo rutunesha navuga Beti ndetse na Peter hari icyizere ko umukino ni benshi cyane uvuze bake ni bake uvuze ni benshi hari ba Jibrine hari ba Didier ni benshi nanjye ntabwo nibuka umubare neza ariko cyonzo cyo ni benshi gusa Hezbon yatangiye kugenda neza Jibrine nawe ngira ngo ejo yaritojeho gatoya Didier we ntabwo aragaruka Abedi ntabwo aragaruka Peter we nyamwa byumvise ko yabazwe ngira ngo rero yaturahangana n'izo mvune dufite ariko none tugereza imbaraga zose kuri ekipe yari abashoboka ariko coach ntabwo ari ubwa mbere ubaye muri crise ya Resilita dusangize kuri experience muri dressing room birakorohera cyangwa byorohera umutoza kugarura muri mood abakinnyi bancenye match ebyiri eshatu enye badatsinda biba bimeze gute ya biraba bigoye birumvikana biba bigoye kuko uri icyizere yo gitakaye ngira ngo kiragoye kugira ngo gisubize umuntu ariko turagerageza no kugerageza no guhozaho tuba tubizi ko bitoroshye kubyumvisha umukinnyi rero ko ibihe byiza bizagaruka birumvikana ntabwo biba byoroshye ariko niko kazi ubu ni inshingano ubugomba gukomeza gusubiramo n'amagambo ubugomba gukomeza gusubiramo ngira ngo rero iyo ucishijemo ukabona insinzi nk'izi ngizi zirimo na qualification ngira ngo aho ngo ubone nanone niho wongera gushimangira ko byose bishoboka gusa nyine na experience bitoroshye abakinnyi baruzinga morale cyane noneho wakubitiraho n'ibibazo by'uburwayi n'imvune bigahumira ku morale ariko byose turakomeza kubimaneginga kandi ndabashimira abakinnyi benshi bagenda buzuza imyanya y'abagenzi babo wenda batari bafite niyo n'izo match experience cyangwa se match fitness zihagije kugira ngo duhatane muri shampiyona ariko uburyo bagenda bakavaringa up nabyo ngira umuntu yabishima kandi turacyakomeza ntabwo turamanika amaboko shampiyona match 9 ni nyinshi ngira ngo turakomeza kurwana no kurwana mu gikombe cy'amahoro kizere ko akongera kubarekera muri champion cyangwa se zigeze ya Abedi we birashoboka ariko Peter birumvikana operation buriya mwivi
birumvikana ntago ari ikintu wavuga akanya ko azahita agaruka urebye n'igihe dusigaranye kugira ngo sezo irangire ngira ngo birumvikana ko agomba gutangira rehab rero nanone nta nayifata igihe nanone confidence ye rehab irangiye kugira ngo subire mu kibuga yongera be wa wundi nabyo bifata ikindi gihe nabwo rero ko we biragoye ko twazamurekipera vuba aha ariko Abedi, Mugisha Didier, Hezbon, Akuki, au bose birashoboka ko twabarekipera mbere yuko sezo irangira. Ariko coach nk'umutekinisi izo mvune zihuriranye ari nyinshi twabyita coincidence cyangwa wowe ubibona mu yindi angle ko bishobora kuba ari congestion y'ikintu myinshi yegeranye. Of course. Ubifata mu yesura. Yeah, nico ngico usorejeho ni imikino myinshi cyane yegeranye harimo n'ingendo. Wenda nanone ntago nabikabiriza cyane kuko ntago tuba dukina twenyine ariko nanone burya imibiri y'abantu ntago iteye kimwe urebye Abedi imikino yakinnye urebye Didier imikino yakinnye rimwe na rimwe tukamugarura wenda igihe kitaraba kugera kubera ibibazo ibindi byavutse nanone ugasanga yo arongera asubiyeyo vuba nabwo rero ko abakinnyi benshi buriya bagiriye ibibazo by'imvune kubera umunaniro kubera gukina match bataruhuka ariko nanone matches ziba zihekeranye nanone akenshi ubuzima bw'abakinnyi nabwo ni uku bujya mu kaga gusa nyine niyo nico squad nini ibimaze nubwo wenda utavuga ko guhindura ekipe buri match nabyo ari ibintu technically byiza ntabwo ari byiza ugomba kugira ekipe mu by'ukuri ihoraho wenda wanahindura mugahindamo abakinnyi babiri cyangwa umwe gusa nanone ya ni byo turimo kuzira ubu ngubu ni mashe nyinshi mu gihe gitoya mu gihe cyegeranye harimo n'izo ngendo nono byakwitaye n'abandi bakinnyi bakinana mu makipe nasionale atandukanye bikaba karusha navuga rero ko urebye nico kibazo nyamunini dufite ku bijyanye n'izo ngune dufite tubwire kuri absence ya Ndizeye Samuel absence ye iri kugaragara cyangwa n'amagisi no turi obligé kwiadapta navuga ko ihari cyangwa idahari turi obligé kwiadapta ariko ni umukinnyi mwiza ngira ngo kumubura muri groupe ni igihombo kinini twagize nubwo wenda bagenzi be bamusigariyeho neza barimo barabyitwaramo neza ariko mu byukuri nabo babakeneye izindi imbaraga nkuko nawe babakeneye nabo babamukeneye kuko urarwaza uravunikisha abo bakinnyi rero bose iyo bahari ngira ngo birakorera kugira ngo ubone ibisubizo navuga rero ko ya turamubuze twaramubuze kandi koko nk'uko bivuze tugomba kwiadapta nta kundi. Merci.